twongere tubasuhuze kuri uyu munsi twabateguriye ikiganiro kiri bwibande cyane ku mateka ya Valence Rwamukwaya umwe mu bantu bamenyekanye mu Rwanda cyane cyane mu mwuga wa kamera muri aka kanya ngiye kubaha ikaze ubundi dutangire tuganire na Muzehe Valence turabashimiye cyane Muzehe Valence ku bw'aka kanya mwongiye kuduha ariko mbere yuko dutangira abantu bari bwifuze kumenya Muzehe Valence Rwamukwaya ni muntu ki Rwamukwaya Valence ni umunyarwanda yavukiye mu Rwanda ababyeyi banjye bahungiye mu Burundi mfite imyaka itatu ngezeyo mpita ntangira primaire noneho nyuma ya primaire njya secondaire bien entendu noneho mvuyeyo njya mu université ariko université sinayirangije nagize imyaka ibiri numvaga ko nari ahantu numva ndakunda faculté ya psychologie et sciences de l'éducation numvaga itanjyamo mbere y'uko tugera ngo Rwamukwaya yavutse mu wuhe mwaka muri 1956 ku itariki 10 mu kwezi kwa cumi umurahunze mugeze i Burundi ukiri umwana muto utangiye amashuri abanza ayisumbuye na kaminuza uti ugeze wiga ibijyanye no kwigisha ni faculté yihe faculté de la science la psychologie de la science de l'éducation kujya kwiga iyo faculté byari mu bushake bwanyu cyangwa bose bajya ngo ruhare ntabwo byari mu bushake bwanjye ngene nagiye kwiyandikisha muri droit cyangwa se muri économie byose nyuma y'ibyumweru bitatu byari byarangiye babinkuyemo kubera iki babibakuyemo bagira uko bashaka bagira uko bashaka kuko twagiye no muri sekretariya jenerali tujya kureklama twari abahungu babiri batubwira ko badashaka kubihindura naho byagenda gute nyuma yaho mugenzi wanjye warakomeza genda ataha basi niko kujya kuri muri numvaga n'ubundi icyo nashakaga cyane yari eco du journaliste ndahibura noneho naje kujya muri ibintu muri domaine ya journalisme ari uko mbonye eco du journalisme ihari ariko ntabwo ko yayimye njya mu nkuze muri radio uri bumva zuti radio wayigiye mute nibyo koko byari bigoye kubona umwanya muri radio ariko sinzi ukuntu nagize njya mbona numva muri radio batanze communique bashaka abantu biga bakora plutôt mu nzu muri radio nuko nagiyeyo nta cyizere cyo gutsinda ntacyo ariko ndavuga nti ikibi ni ikofi kandi iryo kofi numvaga ntari buri kubitwa kujya muri radio watangiye uri umunyamakuru watangiye ukora akahe kazi muri radio habamo utuzi twinshi ntabwo nari umunyamakuru ariko iyo ukoze test wabonaga umwanya ikisigaye icyo gihe barebaga niba uzi indimi ururimi ukaba uruzi barugizeho test nta kundi barakwakiraga ariko ngiye kuhabona rwose n'imana kuko no kuhabona nkagira ngo byari byoroshye ariko kazi ka mbere wari ukoze bwari ubwa mbere mbona akazi bwari n'ubwa mbere njye gushaka akazi inshingano za mbere wahawe muri radiyo zari ugukora iki rero nagiye mu ntuzi muri deuxième chaîne kuko radiyo y'i Burundi ifite chaîne ebyiri imwe ni chaîne ya mbere ni ururimi rw'ikirundi gusa nta kindi kintu kijya kuri iyo chaîne noneho akaba deuxième chaîne ifite indimi eshatu icyongereza igiswahili n'igifaransa iyo rero niyo nagiyeho wakoraga nk'animateur aho ngaho kuri radiyo wahamaze igihe kingana iki imyaka ibiri uza kuhavanwa n'iki rero kuhava nuko byahuriranye nuko abayobozi bifuje ko haba noze televiziyo noneho muri ibyo bintu bije
nibwo batangiye bavuga ati ariko mushake abantu muri radio les deux chaînes bashake abantu bashobora gukora muri televiziyo ngire imana babintwaramo badufashe turi abantu 18 muri abo 18 rero narindimo aho hari mu buhe mwaka niba mwibuka neza ni muri 80 combien c'est pas exactement la date mais télévision y Burundi ndumvise ushobora kuba yaratangiye muri 83 84 muri radio wari animateur ugeze muri televiziyo ubwo watangiye gukora iki kamera kuko twaraje badutoranya bakareba abantu uko bishakiye wowe twabanje kujya stage tumaze kujya stage muri iyo stage niyo bagiye baselekishona abo bashaka babona yuko bashaka kujya muri domaine runaka niba ari kamera niba ari amakuru gutyo bahita kandi bagahita bakubwira ati urajya muri iyi urajya muri iyi impano yo gukoresha kamera bayikubonyemo bate kugera aho baguhitamo mu bazakoresha kamera rero njye ndibaza ko uwo muzungu wagize iyo selekisiyo yarebaga yarebye na taye ni koko twari turi kumwe n'abasumbaga mu kazi mapana kubasumba kundi ariko taye n'abasumbaga wenda n'izindi kriteri yafashe atigeze atubwira televiziyo muba murayitangiye y'i Burundi mutangira gukora mwakoreraga mu buhe mwuka environment yo gukora yako kazi gashyashya wari ubonye bwari n'ubwa mbere utangiye gukora muri televiziyo cyane ko hari yari n'iya mbere mu gihugu mwabagamo environment yari imeze ite muri ako kazi noneho gashya twari ndakubwira ngo twari dushyushye twakoraga dushyushye kuko cyari ikintu bwa mbere kibaye hariya kandi tubona ko ari nta cyiza twese tuvuga tuti ndabona ishatse kuba twagiyeyo ariko tukumva nanone tugishaka cyane turwana n'uko tutakivamo nabi cyangwa ngo tucyonone icyo gihe uri umunyarwanda wari warakuriye i Burundi nk'uko byumvikana yari we munyarwanda wakoraga aho ngaho muri iyo televiziyo y'i Burundi wenyine oya hari undi mugabo witwaga Bonfils nawe twari kumwe n'undi turi batatu icyo gihe nk'abanyarwanda mwakoranaga n'abarundi hari ukuntu mwiyumvagamo nk'itsinda ryihariye kwa kundi bavuga ngo abantu kubera ari abanyarwanda baba mu gihugu cy'amahanga barahorana mwarimu banye gute n'abo banyarwanda bafite twebwe rwose ibyo byo kuvuga ngo urajya muri groupe aka groupe k'abanyarwanda baya ntabwo kabaye kuko nta n'umwanya tuba dufite wo kugakora hanyuma aho i Burundi mu myaka wahakoze wabanza ukatubwira yari ingaho ubundi kuri televiziyo y'i Burundi wari umuze i Burundi iyo televiziyo mutangiye gukora mwahakoze igihe kingana iki nakoze imyaka 10 kuko nakoze imyaka 10 mvayo ari uko ndashye mu Rwanda imyaka 10 byumvikana ko ari urugendo runini rw'akazi ikintu cya mbere cyagushimishije ukigera ugitangiye warakoze muri televiziyo y'i Burundi ni ikihe muri iyo myaka 10 yose ntabwo bavavuraga mu bandi nari kumwe nabo twari n'abantu b'abasore bato bato twese ukabona ko tubyishimiye pe kandi koko ntabwo nta vangura ryari rihari kugeza aho ariko hari ubwo wabonaga nyuma niho wabonaga ko harimo akantu ariko abandi bari batangiye kubimenyera akazi muragakoze muti navuye i Burundi ari uko nje mu Rwanda mwageze mu Rwanda ryari ageze mu Rwanda mu kwezi kwa 1994 mu kwezi kwa 7 muza mutashye nk'abandi banyarwanda bose hanyuma mwaje kwisanga kongera gukoresha kamera byongeye mu kigo cy'igihugu cy'itangazamakuru kuko niho abantu babazi gusa byagenze gute kugira ngo muhagere aho ngaho
byabaye ko naje nje gukorera u Rwanda aho rugeze ibyo byose aho rugeze rwifuzaga abantu bazarukorera ni muri urwo cadre naje noneho nyuma kubera ko nari mu itangazamakuru nari navugaga itangazamakuru ariko nanone hariho inshuti yanjye yarimo nari nayo yambwiye ati ngwino ndaza bukeye naje ari kuwa gatanu nijoro niho nahageze bukeye kuwa gatandatu njya mu ntuzi mu by'akazi baranjyana ku iradiyo mpura na diregiteri wayo ambwira ati ni wowe naka ahita ambwira ati aranakatubwe anjyana muri radiyo anyereka le responsable wa radiyo ati undi muntu wacu nuko natangiye birumvikana yuko mwahageze byinshi mu Rwanda byari byarangiritse kubera jenoside yari isojwe mugira n'amahirwe yo gutangira gukora kuri radiyo noneho mwasanze bimeze bite n'iki kintu mwasanzemo bwa mbere mukihagera cyane yuko yari nyuma y'amateka akomeye u Rwanda rwari ruvuyemo sinzi ukuntu nakivuga ariko nahasanze ubushake bwo gukorana n'abantu baje kubahise banyakira banjyana mu bibiri baseka turatangira ariko hari n'umuntu umwe w'umusaza rwose wabona ko amenyeye akazi bose batwakira ukabona ko batwakiye babyishimiye icyo cyonyine cy'uko twakira babyishimiye natwe twiyumva mu rugo koko wasanze ari radiyo nyuma televiziyo waje kongera kuyisubiramo ute ko n'ubundi waje n'ubundi winjirira muri radiyo icyo gihe hari umuyobozi wari uhari umwe mu bayobozi bari bahari yavuze ati ariko kuki tuguma aha ngaha twashatse televiziyo bamwumvisha ko televiziyo atayibona nta bikoresho bihari atoya ati turagenda tubakubure turaharangize noneho tuzashakira ibindi nyuma niko byagenze twari dufite ubukamera bubiri harimo n'ibyuma kamera bitari ibyuma ariko ushobora kubushyiramo manyeto ugakora avuga ati noneho twe turatwara abantu cyane cyane uyu nguyu yatangiye umwenda wari usanzwe ukora muri televiziyo naze tugende turagenda hari n'undi mugabo w'umutekinisiye nawe twavanye i Burundi twita tugenda gutyo tubifungura gutyo nta seremoni yabaye twayifunguye gutyo dutangira dukoresha iminsi dukora ku minsi itatu kuwa gatanu kuwa gatandatu no ku cyumweru icyo kikavaho gacya tugashaka ahandi tukabona amakuru n'ibiganiro niko gufata ntuze tutangiye kujya kuwa kane kuwa gatanu gutyo no ku cyumweru hashize igihe bahita bajya noneho badesida yuko dukora ntuze umunsi wose icyumweru cyose birumvikana ko kwari ukwiyubaka cyane yuko byari bigoye muri iyo minsi ariko umuntu agarutse ku bijyanye na kariyeri yose mu bijyanye na kamera n'itangazamakuru rijyana akenshi umuntu ahita atekereza yuko itangazamakuru ni akazi gatuma ubasha kugenda hirya no hino harimo no kujya hanze y'igihugu ibintu nk'ibyo akazi ka mbere wakoze kakakujyana hanze y'igihugu cyangwa se hanze y'aho wakoreraga ni akahe kakwerekeje hehe ino cyangwa misiyo ya mbere hanze y'igihugu y'ino mu Rwanda muri kariyeri yose ya yose ino ze ya mbere misiyo ya mbere nagiyemo yari muri Gabo njyanye na ekipe y'Iburundi y'Iburundi ariko yitwaga Vitalo niyo misiyo ya mbere nagize ariko nanjye byarantunguye kuko barambwiye ngo ugende ufate pasiporo ndagenda njya muri imigirasiyo bampa pasiporo kuko bari babibabwiye n'ibipapuro babyujuje nuko nagiye muri misiyo ariko cyane cyane ndavuga nti hari ubwo nayigiyemo kubera inshuti umuhungu twakoranaga twari babiri ubundi niwe agendaga yari amaze iminsi agenda
kuva mu kwezi kwa mbere kugera mu kwezi kwa gatanu niho wajyaga muri mission. Uwo munsi rero niba ari uko yari arwaye rero niba ari uko bavuze ati noneho nta kibazo nagende simbizi ariko uko natangiye kujya muri mission ni uko nagiye muri Gabon uwo musore arwaye ngenda nemeje ko sinabyumvaga kubona pasiporo ubwo mbere byumvikana ko bwari ubwa mbere ugiye mu ndege niko kumanoze visa hariyo pasiporo ya bavuga ngo ni ya Nations Unies bayihaga aba derefugie nuko nguko ni nayo nakoresheje kugeza muri imyaka itatu nibwo nahindutse bampaye indi pasiporo ariko noneho passeport de service urwo rugendo rwakumereye rute nk'umuntu wari urugiyemo bwa mbere hanze y'igihugu nakubwiye ko byarantunguye ndakubwira yuko nanjye byane sinzi ukuntu nakubwira ngo byangize iki ariko byaranyeretse yuko byose buri kintu cyose gishoboka tugaruke rero ugeze mu Rwanda akazi muragakoze kavunanye nk'uko ibikoresho wavuze yuko byari bikiri bikeya ubushobozi bugenda buboneka mu buryo bw'imikorere buri tekinike ubona ko ibikoresho by'ikoranabuhanga bigenda bihinduka umunsi ku wundi ibikoresho mwakoreshaga icyo gihe uko byagendaga biza wabashaga kubihuza n'ubushobozi n'ubumenyi wari ufite mu kazi ka kamera ino ibi twamaze nka umwaka umwe tubona kamera eshatu ziraza turaziteranya ni amakamera nk'aya ugateranya twabyikoreye wa muntu w'umutekinisiye twari dufite nawe ajyamo haza n'abandi batekinisiye noneho babiri bavuye nabo bari basigaye ubundi nabo baraza turakora hari n'abandi bari bino bari basanzwe ari ino bavuye no muri stage mu Bufaransa baraza noneho tutangira neza kujya gutya tuti tugiye gukora ni nako byagenze koko muri ako kazi kose ka kamera ni iyihe evenema wagiyemo nka cameraman ukavuga uti evenema nagiye gukavaringa yandyoheye cyane yangendekeye neza cyane kuruta izindi zose kujya muri mission na perezida umufite gutya iruhande rwawe ari wowe umuherekeje ukajya muri reportage noneho ya perezida mu Rwanda nakubwiye ko nashobora kubyara ngaseka nishima pe ya mbere wagiyemo hari nk'umuhe mwaka ya mino na 95 nagiye mu ya premier ministre i Bujumbura kamera nayo ifite niko nakoresheje ndakora narangiza kandi turangiza mu nzira nziza pe ndanabitahana bimeze neza icyo gihe ikintu cyari gikomeye ni ukumpamagara bansaba ko mbaha elema ndi Bujumbura biranyorohera biranashimisha abanyamakuru twakoranaga i Burundi n'abakameramani bose baramfasha tujya muri studio bafasha kohereza inkuru igerayo amatelefone nabonye sinayavuga ariko abantu bose bamagara kumvise inkuru bakayumva ntahari ndi Bujumbura nawe urabyumva iyo yari yakubereye nziza mbere na mbere hanyuma indi evenema wagiyemo ukavuga uti iyi ngiyi yambereye nk'umwaka pe yambereye mbi cyane ni iyihe waba wibuka ni itariki zirindwi z'ukwa kane 95 twagiye muri reportage yo kujya kwibuka noneho turi kuri stade i Nyamirambo bazana Nyamirambo bashya mu makamyo kugira ngo tujye Rebero gushyingura abantu bari b'abayobozi bakuru
Muri ako kazi kose hari umuntu uvuga uti uyu muntu twarakoranye ariko sinzamwibagirwa kubera ko twakoranye neza cyane uwo muntu ninde wakubereye mbese model ku buryo uvuga uti uyu muntu mu buryo bwose twakoranye byaranshimishije mu myaka yose twamaranye bwose nakoranye ino n'ahandi hose nakoranye n'umugabo twagataraya kugeza n'ubu twacyari inshuti ibaze kuva 94 kugeza ubu ni inshuti pe niki cyatumye uwo mubano wanyu ushingira ku kazi ugakomeye yaranyakiriye tukumvikana twari duturanye yazaga iwanjye twamenyanye aho ngaho kuva ubwo connection y'akazi ariko noneho ni uvandimwe ko yamuvandimwe twa yari inshuti yanjye cyane ubwo yego ubwo umuntu yahita yibaza ngo none se undi muntu waba yarakubereye ikigusha cyangwa utarakubaniye neza mu kazi kuvuga uti uyu muntu twarakoranye ariko ari amahirwe yo kongera gukorana nawe sinabyifuza bitewe nuko atambaniye neza mu kazi uwo muntu ninde sinakubwira rwose ngo hari umuntu numva tanjyamo ku buryo tutakorana ariko oya naba nkubeshye pe uwakubereye ikigusha cyane mu kazi kose ikigusha rero ngewe sinjye ngarankinda ushobora kumbwira ikintu uyu munsi ejo kikaba nagihanaguje nagihanaguye nkumva urambuza gukora iki se ku nanjye mba naje mbishaka ko numvaga nta kigusha nshobora kubona kandi koko imyaka 24 ntabwo nigeze ngirana 26 pardon ntabwo nigeze ngirana ikiri uburakari n'undi muntu ngo twangane neza naba nkubeshye ushobora kubonera uburakari uyu munsi ejo mu gitondo tukajya kwirukankana dukorana nta mpamvu rero yuko wajya rankine iyo rankine ikakuza no gukora ntabwo nigeze mvigira pe iyi myaka yanyu mu minsi ku munsi w'ejo nibwo ikigo mukorera cyabasezeye ku mugaragaro mu mafoto yagaragaye byari byiza cyane kiragikorwa cyakiriye ute nakubwiye ndabona natunguwe sinari mbizi ko biba kuriya ariko byarantwaye birantwara ubwenge n'umutwe ndabyishimira pe cyane kuko no mu buzima bwanjye bwari ubwa mbere mbibona usibye natwe nanjye n'abandi bose bwari ubwa mbere mbibona nuko narabashimiye mbaye depase rwose muri kariyeri yawe bwo harimo imyaka 26 wakoreye mu Rwanda n'indi 12 wakoreye i Burundi hose uri mu ruganda rw'itangazamakuru nihe achievement cyangwa se niki wumva wagezeho kubera kano kazi wakoze muri iyi myaka yose bibira umunyamakuru imibereho yacu urayizi ariko kuba wagenda ukagera kuri iki kintu abana biga bakarisisa bagasubira kwiga nta kibazo bafite rwose si ku bwanjye ni Imana noneho nihe esheke kuvuga uti iyi esheke ntago nzayibagirwa meme si ubuzima bwakomeje ariko iki kintu nyibara nka esheke mu buzima bwanjye mu myaka mfite ubu ngubu esheke
rwose nkubwiza ukwigenda ubona eshek afite eshek y'umubiri yabo nta eshek afite pe biranshimisha mfite abana batandatu mfite umugore tubayeho neza turavugana turaseka nta kibazo na kimwe numva afite seriyezwa umuntu arebye muzehe Valence ingano yawe yakwibaza ati iki ni iki kigushimisha iyo ushaka hanze y'akazi iyo ushaka kunezerwa iyo ushaka kwisanzura niki uhugiraho niki wumva kikunejeje uvuga uti nshobora gusohoka nkumva biranshimishije nshobora gukora iki igikorwa wumva ukora mu buryo bwo kwinezeza nikiye kujya kureba umupira match ya umupira nange nakundaga umupira ko nakundaga basket nyiri bundi kuri nayo nakinaga ariko akuvunzi nagiye muri football nkunda umupira iyo mbonye ekipe ya PSG ni shati wa ni imodoka nyisiga ngo nkinjira no nabona match yabo nareyo nkumva ari ibindi biraryoshye kubona ekipe y'abanyarwanda ikina gutyo zikina gutyo zombi resulta ikavamo ari nziza nawe urabyumva birumvikana nk'umukunzi w'umupira nk'uko bitubwiye mu Rwanda twumvishe aho amarangamutima yawe akuyobora ariko tujye tubona n'imipira yo hanze yateye imbere hanze hari amakipe wumva akuri ku mutima n'ayahe Arsenal mu Bwongereza na nanuze muri Espagne ni Messi iyo mbonye Messi ku mupira ndasara tuvuye muri ibyo ngibyo bibashimisha tugaruke gatoya ku kijyanye n'umwuga imyaka mukoze mwitwa cameraman ni myinshi cyane ibyo bituma umuntu yatekereza yuko abana bagikora uyu mwuga mwahozemo kuko ubu ntimukibikora keretse habaye indi mpamvu wenda yihariye ni nk'iyihe message wumva wabaha abana bakora akazi ka kamera bose ni inama nabagira ni ukuba discipline bakagira kwifata neza mu bantu kuko uri umunyamakuru tujya tugenda kwa minisitiri runaka nyakubahwa minisitiri twifuzaga ko mwadufashe mukaduha interview kuri event yari iri aho uyu munsi iyo witwaye neza nawe akwakira neza ariko wakwitwara nabi nawe ubwo uri muri situasiyo mbi iyo situasiyo simvugiye yindi uri muri komportema mbi uyu munsi hari abanywa itabi hari abatanywa inzoga iyo rero ibyo bintu ubigejeje imbere y'umuntu abanza gusa naho hari ikintu kitamugiyemo neza iyo kitamugiyemo neza kandi gituma nawe ariyajisa nabi icyo nababwira ni uko bakwikuramo ibyo bintu bakajya komportema nziza cyane ntukajya ku kazi wanyoye ntukajya ku kazi unaniwe kuko iyo unaniwe werekana ikindi kintu kitari kizima ubundi ibindi byose usanga nta kibazo ariko iki kintu uramwegera akumva akantu bigatuma ahindukira muri komportema ye no mu myifatire akabona yuko umugire nabi nanone rero noneho nawe ya interview washakaga ntabwo uba uri isiri kuri iyi buntu niyo ubonye kandi ashobora no kuvuga ati ndaje ariko adumara neza kubera wowe hari ikintu wakomoje uvuga ngo akazi ka mbere wakoze hari mu itangazamakuru nk'uko wabitubwiye ukiva muri kaminuza niba atari ibanga amafaranga ya mbere mwakoreye yari yanganaga ati na icyo gihe nafata umushahara wa 54,000 mu Rwanda mwabita mu Burundi ariko navuyeyo maze kugera kuri 90,000 après 2 ans
kuko hariya iyo wize ubwo ndavuga niyo wakurikiye iyo stage radio buri mwaka bagenda bari wa comportement yawe ni uko wakoze ariyo bakongera ariko noneho jyewe banayongeye ko basanze navuye kuri stage bayita stage imyaka ibiri bavuga ko ari stage uba ugiye gukora iyo umaze kuyikora baguha certificate utangiye akazi noneho neza neza niho nageze kuri 1990 na ariko igihe mbere nafataga 1954 amahugurwa yo gukoresha kamera wayakoreye mu Burundi cyangwa wayakoreye hanze ya mbere y'amezi atandatu nayikoreye Bujumbura ni akabiri nayikoreye Bujumbura ko none twigishwa n'abafaransa bari bazanye ibyo bikoresho tugiye gukora niho niyo ya kabiri nakoreye aho ngaho bwa mbere ugiye Burayi hari ryari n'iki cyari kikujyanye ya mbere nagiye mu hanze najyanye nagiye mperekeje le président Burundi bagaza icyo gihe hari hehe mari mugiye nagiye mu France no mu Bubiligi reka noneho turebe nyuma y'uru rugendo rw'akazi rwose ubu ngubu intumbero ya Muzee Valens hanze y'akazi igiye kuba iyihe vision ufite ubu ngubu noneho ni iyihe birihuse vision y'akazi sindajya mu ndumva ndi reka ndubukeho gato ubwo nyuma hazaba muri ibyo bintu sindabitekerezaho njyewe kubwawe urumva waruhuka nk'igihe kingana iki iyo uri mu kazi kunjira n'iminsi 30 ariko njye ndumva noneho nakwishyaho de kunjira n'iminsi ya birashimishije cyane wakumva urugendo mwakoze mu bijyanye na kamera yahita yibaza ati ni nk'ikihe gikoresho wabonye ku munsi wa mbere ukavuga uti iki ngiki cyo kirenze ukwemera kwa muntu n'ubwa mbere nkibonye cyane cyane mu bikoresho wahuraga nabyo bijyanye n'amakamera n'ibindi bifitanye isano nayo ariyo nuze twe dufite tumaze neza njya ngo umwaka 1995-96 batuzanye amakamera atatu meza pe nene yasize Bujumbura yitwa Betacam meza atanga n'ishusho nziza cyane nawe ukabyishimira gatara yafatiye nanjye afatiye yanjye agakoresha nanjye agakoresha iyanjye ariko neza pe ifite amashusho meza meza kandi koko tujye gusoza nk'umuntu wamenyekanye cyane mu gukoresha kamera iyo wabaga ubonye assignment cyangwa bakubwiye ngo uyu munsi Muzee Valens urajya ahangaha niki watekerezaga bwa mbere mu mutwe mu rwego rwo gutegura akazi k'uwo munsi nta kindi usibye gushaka ibikoresho byawe ukabihanagura ukabipima amabatiri niba zikomera neza kasete niba zifite byose kuko abakameramani aho hantu twakunda kuba kuyibagirwa ukaza ugafata kamera ukiruka hari umukameramani ushobora kwiruka yamara kujya aho agiye gukorera ikiganiro agatangira shyira ibintu mu rumwe yajya kureba gutya agasanga nta batiri afite ibyo rwose bibaho umara kubishyiramo ukiruka wagira aho ugiye utereka ndebe ko maze kubishyira hagati ndebe yajya kureba agasanga batiri ntayafite cyangwa kaseti ntayafite ahita rero imana zose agahita yinjira nko mu modoka yabazanye akajya kuzana cyangwa agatumaho redacteur chef cyangwa chef wa producer ati mumbabare mushakire karte cyangwa kasete cyangwa batiri muyinyoherereze ibijya gusa n'ibyo nagiye navuye ahangira sinibuka ukuntu hahitwa ariko ni mu nzira ujya Nyagatare byabaye ngombwa yuko nafunguye
ndasetinga ibindi byose yewe nabo ngiye gufima ndavuga none mujye gatoya en position de yuko ngiye test reka nafata kamera ngiye gufata ngiye kwa register ikagakuza n'ibi cyabuze iki ndafungura n'ufunguye sanga na carte rimwe ntabwo ari hafi ariko imodoka tuba dufite mfitabwira umushoferi numva rero nkubwire atsa tugende dusubiye ku kazi hari ikintu njyanyeyo turaza tugeze ku kazi tugikora hariya imbere ya ambasade y'Ababiligi ninjiye mu rugo nk'umusazi mfata kasete turiruka ariko uwo twari twajyanye nari namubwiye abantu ntibikubabaze byabaye nawe aricece kirajya mu bantu tuba tugiye gufima atangira kubaha briefing turakora gutya turakora ibi n'ibi tubyihanganira ibi n'ibi byose nsanga yawe birangije nshyamo kasete turatangira ariko ndibaza ni koko aho hari Nyagatare mu nzira njya mwabimenye hehe ari ahantu bahita ngo ikiwe ni ku mazi neza zamuhaze amazi yamuhaze ndavuga reba ntibaze pe nk'ubu yaza ari nka evenema yindi nari kumuhagarika iminota ingahe ese none no kubaka nkabivuga ariko ubundi iyo ubivuze neza kandi ukitura ukanabisobanura barakumva nta udakora bene ibyo ya Mzee Valence turabashimiye rero kubw'aka kanya muduhaye imana ikomeze barinde baha umugisha kandi bakomeze akazi kagenze neza murakoze